azi ndatekereza ko ikinzanye hano cyiza. Ndashaka kubaza impamvu kubera iki wagarutse, kubera iki waje none ukaza mu gihe cy'ubukwe bwanyu. ariko ndakeka nta makosa mfite kuba naza mu bukwe bwawe. Amakosa arahari Ozi, kuko wari ubizi neza kandi ugiye gushakana n'uwo mukazini wawe. nta kosa na rimwe mfite. ubukwe najemo ni ubw'akazini wanjye. ubw'akazini wanjye mugiye gushakana wenda twaragereyeho amateka, njye ntabwo byambuza kuwuzamo kubera ko mpamya ko ibyanjye nawe byarangiye. Kubera iki byarangira Ozi? byarangiye urabizi ibintu njye nawe twacanyemo, urabizi njya kukwereka mu rugo niho bakwanze ntabwo ari njye. Sinigeze menya igihe wagiriye nawe hanze. ntabwo nari nishimiye gusuzugurwa na famiye yawe, urabizi ko kiriya gihe narakwinginze ndakwinginga mbabarira Ozi, mbabarira njye ntari bi mu rugo niyo bakwanga ndagumana nawe, ako sinamenye igihe wagendeye Ozi. none ugarutse mu gihe cy'ubukwe bwanjye ndi kugerageza kukwikuramo. hashize igihe kinini, reka ibi bintu tubyirengagize, ukomeze gahunda urimo. yewe kuba twarakundanye tukagira n'igihe cyo kubana iwanyu bakanyanga kubera nta bushobozi nari mfite, wagira ngo nkore iki? ntabwo nari kwihanganira agasuzuguro ka none njye famiye yawe. narakwanze se? Njye narakwanze Ozi? ntabwo ibyo nari mbyitayeho. nagombaga gukora iyo bwabaga nkajya gushaka ubuzima. ubuzima warabubonye, rero tugomba kubana kuko njye urabizi ndagukunda. ubana nanjye guteze kandi ufite umuntu. uwo muntu ndamureka kuko ntabwo mukunda Ozi. wisara gutyo uriya nta n'igihe twakundanye Ozi. ni mu mezi ariko wowe twakundanye imyaka n'imyaniko, urabizi ibintu twacanyemo. basi wanyumvira. ikintu gihari ni iki ngiki, ugiye gukora ubukwe n'akazini wanjye, mufite ibintu mwemeranyijwe, mufite urukundo nsanzwe mwibereyemo. njye byararangiye. ese kugira mbane n'umuntu nakunda, gute utamukunda nazishimira kugira numve ko ngomba kwakira kutagihari, niyo mpamvu ndi kubikora. nshimisha na famiye yanjye kuko famiye yanjye iramukunda ariko njye simukunda. Hello? Gay, hi. Umva, nta byo kuganira byinshi. Ntibansabye ibimenyetso. Twabonana? Hahandi. Okay, nta kibazo. Mu minota ingahe? Umva sawa, nta kibazo. Umva, ntuyice iminota ndakwinginze. kunda umusore wawe. Ozi wanyumvishe neza. komeza ibintu, komeza urugendo urimo. ntaje nje gusapotinga akapo yanyu, ntabwo nari ko ngakoza mu bukwe. so rero wimbona ahangaha ngo utangire uzane ibintu bya kera ngo twarakundanye ngibiki. njyewe inkuru yanjye yarangiriye kirya gihe iwanyu bakunyuma. ese basi nagukunda. nta burenganzira mfite bwo kugukunda. ariko uracyankunda nubwo ubwo burenganzira butabufite. byararangiye urya munsi nagusigara nkajya gukomeza ubuzima bwanjye. so wifata aya mahirwe biboneye kubaka ngo uyatesha agaciro, kandi uriya musore aragukunda. azinyumva neza sibyo?
uzi kubana n'umuntu udakunda uburyo bimera kandi ubona ukunda ari hariya. ese umukunzi ari uko nje ubu utangiye gutekereza ko utamukunda ari uko ngeze aha ngaha. Nkikubona bwa mbere ukigera mu Rwanda nahise numva bino byose ntacyo bikimbwiye. Uriya muhungu tugiye gushakana ni mu rugo bamwifuza ntabwo ari njye. ariko nawe urimo urakora amakosa niyo umuntu atakurimo aho kugira se mbane n'uwo muntu ngiye kumubabaza mu rugo rwacu sinamureka bikiri mu nzira akishakira undi bazakundana ubuzima bwose. nta gahunda rero mfite kuri wowe. warakererewe igihe cyanjye cyari Ntabwo nakerewe Ozi kuko sinari mfite nimero yawe ngo namenye amakuru yawe, sinari buguhamagare ngo bikunde kuko nta nimero yawe nagiraga, wagiye utanansezeye. Wagiraga ngo bigende gute? ntabwo ayo makosa nagakora. kunda umusore wawe mukuru w'ubukwe umukuru w'umuryango birangira njye wapi byararangiye. Waba uzi hanze amagambo bari kumvugaho? amagambo se y'ibiki kandi? Wa mukobwa ubukwe bwe bwapfuye kubera umuhungu gutya na gutya agiye gushaka undi. ni famiye yawe yabiteye. njye nta kosa mbifite. Ubu bukwe ntabwo ndi bubukore. Pfa kuba nabonye urukundo rwanjye. Please. Ozi ndagukunda urabizi. Njye narakubwiye noneho mfite amafoto muri hoteli ari kumwe n'umugabo. Uzi ngo ndi kukubeshya? Nkubwira wanga kunyumva. Buri munsi wabibonye? Nabikubwiye. Please, can you stop this? I know you. Wenda kuzi bihagije. Uyu muntu nyeretse ibi ngibi ni kuzi wanjye. Niba utanabizi ubimenye. Kandi ndagira ngo nkubwire ikintu cyanyuma nubwo nzongera gusubira. Ntabwo nshaka kongera kubona mu maso yanjye. Wangenzeho kenshi cyane kandi gashoboka. Ariko ntabwo nshaka kongera kukubona imbere yanjye, sibyo? Kandi tubyumvikaneho. Next time nitwongera guhura ujye ndeba nk'umuntu utanzi, sibyo? Ibintu ndi kuvuga urimo urabyumva? Uyu ni kazi wawe. Uragira ngo mu cyumba cya hoteli. Uragira ngo usubiremo kangahe? Urabona nibeshye, urabona amaso yanjye atabona. Rero icyo nagusaba, leave me alone. Please. Mba kubwira ukangira umusozi. Umunsi umwe uzamenya kuri kwabyo. Gusa njye mbabare ntabwo nzi ko ngo yari kazi wawe. Ya nabyumvise. Ibintu byo guhura ungendaho, umbuza amahoro, umamagara buri kanya, ukora ibintu byose uri constress, sibyo? Please ndakwinginze. Kevin mbabarira uvanga. Komeza urukundo rwawe. Ntabwo ndi buve hano Ozi. Ntabwo ndi buve hano utamaye igisubizo cya nyacyo. Nyumva neza. Ozi urabizi. Nyumva neza. Ntabwo naje anganje kubangamira lave zanyu, sibyo? Uburyo mwahuye simbizi, naje gusapotinga umuvandimwe. Nari narakubuze rero ndakubonye nta hantu namwe uri bujye utanjyanye. Ubukwe ntabwo ndi bubukore Ozi. Icyaha kiraza kuri njyewe baragira ngo ni njye wishe ubukwe bw'abandi kandi ndarengana. Ibyanjye nawe byararangiye. Uri munyahe? Kunda umusore wawe. Ntabwo mukunda ni mu rugo wamukunda Ozi. Njye ntabwo mukunda. Ngiye kubana nawe namukunda Ozi. No Ozi. Genda mutegura ibintu byanyu. Ntabwo ndi buve hano utamaye igisubizo. Nzabikora rero ku mugaragaro haramu. Ntabwo nkigukunda sinabikubwiye. Subiza nonaha cyangwa se nzabikora haramu bantu. Ntabwo nkigukunda genda ukora ubukwe. Genda gukunda Ozi. Kevin wambabarira reka kunkoresha amakosa. Kevin. Urimo urakora amakosa kuri.
ntabwo nabana n'umuntu akunda kandi mbona uzamukunda n'ubundi wamuhisemo. mu rugo wamushaka ntabwo ari njyewe uzi, ntabwo ari njyewe pe. baragira ngo ninjye waje kwangiza ibintu byanyu. Please basi taha genda utegure ibintu byawe reka please. wambaye uko tukareka bino bintu. No. umusore ugukunda arahari wanditse basi ntabwo naje kwangiza ibintu byanyu. Kevin nakubwira ngo ntabwo ari ko ngiye kubisoza. Ndabizi niba ari karinka wawe uzaba uri hariya mu bukwe nzabyandagaza ubirebe none. nyumva basi. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the nicyo nshakaho ubundi, nicyo nshakaho. Ngira ikintu nshaka. ariko icyo mushaka urakizi. Yeah, Kizi icyo mushaka I know, but ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Turumvikana. Kandi nizere ko byumvise. Nibyongera kuba next time. Ntabwo nzasubiramo aya magambo yose mvuze. Kandi ikindi kintu nshaka kukubwira. Ubu njye ndi muri stress z'ubukwe. Bingeze ahangaha ntabwo nkeneye ibindi bintu biza kunyongeramo mu mutwe. Umbabarire ntuzanyicire ubukwe. Sinkeneye no kuzakubona we winjiye mu bukwe bwanjye. Icyo nacyo kimenye. Sinkeneye kuzakubona mu bukwe bwanjye. Ntabwo ngutumiye, sibyo? Kandi ndumva icyo ngicyo wacyumvise. Yes? ntacyo. ariko igihe kimwe uzamenya kuri ibyo nkubwira. Nta kuri njye nkeneye kumenya. Uyu munsi yari cousin wawe ariko undi munsi. Okay, I know. Icyo ugomba kumenya ko uriya umukobwa ugiye gushaka ntabwo agukunda habe na gatoya. Kandi wicira ugasiga ugusanga. I know. Asante sana, sibyo? Ariko ntabwo nkeneye kuzakubona mu bukwe bwanjye, nta n'ibindi bintu nkeneye hagati yanjye nawe, sibyo? Ni njyewe uguhakaniye ntuzinjire mu bukwe bwanjye. Ibyo ndi kuvuga wabyumvise. Ni njyewe ubihakanye. Utazaza kunyicira ubukwe. Wahita ubona indi sura yanjye utaruzi. Urimo urabyumva? Kandi n'ikindi gihe ntabwo nkeneye kururu hagati yanjye nawe. Turumvikana? Urimo uranyumva? Sawa. I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. Allô? Oui. Okay. Oya nababwiye mushyiremo pink nimureke muvane mu bururu ntabwo mbishaka pe. Mwemeretse gato ya bindi muri tamu. Okay, sawa. Allô? Stress. Wowe wanyangahe? Uko bigeze muri 600 se. Ese hari ikibazo? Nshaka bigere muri 700. Uko wahenda cyane. Ibyo nta kintu bimbwiye. Nabibonye. Gusa sheri wanjye bino by'ukuri niko nzi kuguhangayikisha pe. Sibyo. Kubera iki? Uzi ejo ukuntu tubwiye ndi mu nzira iminota mike ndaje amasaha yose arashira turagutegereza turakubura hama abakobwa batajya kukumbaza
buri icyo mvuga nawe mfite kujya kuri sale kubyumva byose ndabyumvisha kandi gushyira mu mwanya wawe oya ntabwo wabyumva twe niyo mpamvu naguhamagara hano ngo umusabe imbabazi ku bw'ejo kuko ntabwo nagize gahunda nyinshi pe ntabwo byari byoroshye ariko impamvu nagize izo gahunda nkemera nkazijyamo nuko nari nzi ko uhambira ibisubizo ndababwiza ukuri what's going on nibyo nshaka kukubwira mimi now you are my best friend I see you smile, but not for me. abageni You're holding hands where biteze I can't be. Umeze neza. meze bon kubona mutishimye se mwana mwishimye njye nashyushye I can't wait ejo bizaba ari ibindi bintu nubwo stress twifite nise ko mbona ashaka muri stress Ariko ntubibone gutya nanjye nibyo ndimo pe. yego Gusa nyine urabizi. njye nashyushye mana yanjye sinizabona ejo Cyakoze nako utari kugira pe. sibyo birimo cyane surika rero inshuti yanjye ngiye igomba kubijyamo reka ngendere aho mu bibi ejo waje kwipima ikanzu yanga kumukwira wenda wambwiye kuri phone ufite amanyashi nibyo ngiyemo rero so tuba tubona kuri phone nyine ndababwira nyine everything bye Nta kibazo kandi byose uba wakoze. bye uraza kumvugisha ndakuvugisha nawe kuri mu kazi Oya, utamvugishije urabizi ndi muri stress nyine nibyo mvuyemo. Gusa nyine ndagerageza kugira ngo bigende neza sibyo. nkumbuye twagiye ngo sinzi ukuntu umeze Ndarushye. okay ngayicare muzana amazi Oya, nta kibazo. Ndabifata mu kanya. so wariye basi Shambe ibyo ngibyo ntabwo byihutirwa. Urabona stress turimo aka kanya nyine biri kungora cyane kugira ngo mbe natekereza no kurya, mbe natekereza kugira ikintu mfata cyo kunywa, nyine biragoye pe. ni byiza amakuru se kubona icyo cyose uba uri ku mucyo kukurusha wagize nanjye kwita kukurusha rutwewe none se shana ibirori by'umukobwa washobora muti nyine tugomba gupanga ukuntu twamukorera akantu k'agapati nyine kaba besitoto ibintu byawe byo kuba sibyo turabipanga gute umva nta bintu birenze birimo sibyo twebwe nyine ntituziziwe dupanga umunsi tuzamusohokane tujye koga bituvuye tujye muri sauna umva nyine uwo munsi tuwugire uwiwe nyine tuzamwirirwane tumwirirwane bisa nkaho nyine nk'abamusezera tugomba kumusezera kubera ko nyine agiye kudusiga nk'aba best friend biwe sibyo tugomba nyine tugomba kumwereka ko duhari kubwe umva mubwire njyewe urabizi ko njyewe turi best ndetse na Kevin ni inshuti yacu pe kandi cyane nawe urabizi ariko nyine byari kimbura kitagenda neza ngiye kukubwira ariko nyine mba ndabizi ko wabyakira uko wabyakira kose ariko njyewe nyamara mubwije ukuri ko mba mbona ko Kevin adakunda Gaëlle ngo muke kubera iki se ejo urabizi ko ari ubukwe ndabizi ariko ngiye mubwije ukuri nk'inshuti yanjye ngiye mubwije ukuri ko rwose mva nta rukundo njya mbibona muto kandi ngewe nabyikorera iperereza buriya ntabwo mubizi ariko muzabibona ngiye kwisi ko inshuti yacu koko wajya uhinduka basi ujya uhinduka ubwo wowe nyine bifashe nkaho kuko ubizi ko nkunda Gaëlle ariko ntabwo ari byo mbivugiye njye ndabizi
nyine ibaze ko Kevin ari inshuti yacu ukaba utegereje kuvuga ijambo nk'iryo ngiryo ejo ari ubukwe bwawo ngo ntabwo amukunda hose yakwemera ko ejo bigera tugapanga byose kandi kuko atamukunda aramukunda sheri Nyamara. ntuzongere hinduka sibyo hinduka umukobwa mwiza tubizi akenshi abasore bagukunda ku munsi bangana ariko no bya Kevin na Gael bareke sibyo bareke natwe turi kwishima umunsi wabo ni nkaho ari umunsi wacu ni umu best friend ni umufamiliya ni nkaho wajyana nk'umufamiliya kuri twebwe sibyo aha nkwibarira yeah ahubwo wowe try to understand sibyo reka dukomeze kuri gahunda y'agapati k'ababyeyi Mbega ntabwo nabyanze ibyo se nabyanga rega mwese mu nshuti zanjye ntabwo nyamara ngiye bandi kuvugisha ukuri rero ko kuri ntabwo ari ukuri already ejo ni ubukwe how ari ukuri ariko hari ikintu nshaka kukubaza iki kibabi ariko nta kibazo ni ibisanzwe ntubigireho ikibazo sibyo ni nta kibazo mbaza yeah so before yesterday turi hariya muri massage sibyo dutandukana wahise ujyayo I see you smile, but not for me. You're holding hands where I can't be. A quiet heart, it breaks so slow. You're the one I'll never know. You're no man to love, no arms to hold.